tubahaye ikaze hano ku isengesho ribohora official, abo dusanzwe tubana, abadukurikirana, abadukunda bagakunda iki gicaniro cy'isengesho ribohora official. Imana amahoro ibahe umugisha. Tuje mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana ndetse no gusenga. Turi mu bihe byiza byo gusenga, bihe turi kumwe n'Imana, aho turi gusenya ibihome byose by'umwanzi yashyize mu buzima bwacu. Reka duhite dusoma Samweli wa kabiri igice cya 5 kuva ku murongo waho wa kane. Reka dusome ngo, kandi Dawidi yimye amaze imyaka 30 avutse, amara imyaka 40 ari ku ngoma. Yamaze imyaka 7 n'amezi 6 Heburoni ategeka Abayuda, kandi Yerusalemu amarayo imyaka 33 ategeka Abisiraheli n'Abayuda. Hanyuma umwami ahagurukana n'ingabo ze bajya i Yerusalemu, batera Abiyebusi b'abaturage baho. Bari baracyocoye Dawidi bati, nutumaraho impumyi n'ibirema ntuzatugeramo. Nutamaraho impumyi n'ibirema ntuzatugeramo, kuko bibwiraga ko Dawidi atabasha kuhagera. Ariko Dawidi ahindura igihome gikomeye cya Siyoni, haba ururembo rwa Dawidi bwe bwite. Uko niko byagenze. Data, mu izina rya Yesu Kristo tusengera rino jambo, ngwino urikoreremo. Fungura amaso yacu kugira ngo turebe imbere aho iri jambo ritujyana naho ritwerekeza. Mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima, rikoreremo nanone ribashe gusenya buri gihome cyose kiri imbere ya buri muntu wese wo muri twe, kandi buri wese unyumva kano kanya nawe umukore ku maso iri jambo rimuhumure, rimukore ku maso, rimwerekaho urimo uramuganisha. Ni mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka dusabye twizeye, amen. Dusomye incamake, ushatse iki gice cyose wagisoma, ariko njye nshatse ko dusoma imirongo mikeya. Hano tubonye umwaka Dawidi yimiyemo ingoma ndetse n'imyaka yamaze ari ku ngoma. Ariko batubwira mu murongo waho wa 6 ukuntu Dawidi yahagurukanye n'ingabo ziwe bagiye Yerusalemu, ngo batera abitwaga Abayebusi. Bateye Abayebusi ngo bari baracyocoye Dawidi. Birashoboka ukaba uri kunyumva hari ibyagucyocoye nawe, byaragucyocoye, byakumazeho buri kimwe cyose. Ntabwo ugomba kwicara ngo urambye ngo wumve ko byarangiye. Hamwe nuko aba bantu Bibiliya tubwiye ngo bari baracyocoye Dawidi, Dawidi ntabwo yicaye. Amaze kwima ingoma, amaze guhabwa amavuta amushyira mu mwanya we, yafashe iki? Yahise yataka abari baramucyocoye. Mbere na mbere yo gusenya ibihome, mbere yuko usenya igihome, ugomba kuba kwanza wagiye mu mwanya wawe. Iyo tuvuga mu mwanya wawe, hari umwanya Imana igushakaho, hari umwanya Imana inshakaho mu mwuka. Dawidi yarari mu mwanya we, yimikirwa kuba umwami w'Abisiraheli. Nawe umunsi Imana yakuremaga, hari icyo yari yarakugeneye ugomba kuba cyo, yakwimikiye. Ushobora kuba warimikiwe kuba umucuruzi, ushobora kuba warimikiwe kuba umuporotisiye, ushobora kuba warimikiwe kuba umuhanzi, ushobora kuba warimikiwe kuba
umuvugabutumwa, umupasiteri, umuhanuzi. Ushobora kuba warimikiwe kuba umujyanama mu kagari cyangwa umujyanama mu biro bya minisitiri runaka, cyangwa se uri umujyanama mu biro muri sosiyete runaka. Ushobora kuba warimikiwe kuba umunyamabanga runaka muri banka cyangwa se ahandi hantu ariho muri kampani iyo yose. Ushobora kuba warimikiwe kuba umu-engineer. Ushobora kuba warimikiwe kuba umwarimu, ukaba uri umwarimu, amavuta yawe ari ay'ubwarimu. Ushobora kuba warimikiwe kuba umusirikare cyangwa se umupolisi, cyangwa se ushobora kuba warimikiwe kuba umuhinzi n'umworozi. Abantu tuba dukora imirimo itandukanye. Dawidi we amavuta ye n'umurimo we wari ubuyobozi, yari amavuta y'ubwami, kuba umwami akayobora abayuda n'abisirayeli. Ariko mbere y'uko aba umwami w'abayuda n'abisirayeli, hari abagiye bamurwanya kugira ngo aticara mu mwanya we neza, aticara mu ntebe ye. Birashoboka nawe uri kunyumva, hari abakurwanyije kugira ngo utaba umuhinzi mworozi ukomeye, hari abakurwanyije kugira ngo utaba umucuruzi ukomeye, kuko babonye ko urimo uragana mu bucuruzi, kuko ushobora kuba wavamo umucuruzi ukomeye. Hari abakurwanyije babona yuko wavamo umukozi w'Imana uhambaye. Hari abakurwanyije babona yuko waba umuyobozi ukomeye muri ibyo biro, muri iyo kampani. Hari abakurwanyije babona ko waba umuntu ukomeye, wagira urugo rwiza rukomeye, wari warasigiwe amavuta yo kubaka urugo rwiza. Uhagurukirizwa intambara. Satani yubaka ibihome, aravuga ngo uyu muntu ntabwo urugo rwe ruzabaho. Ushobora kuba unteze amatwi warasigiwe amavuta iyo kuba umuyobozi mu bya politike, ariko imbaraga z'abadayimoni zira kwitambika. Satani yubaka ibihome mu buzima bwawe, abarozi yubaka ibihome mu buzima bwawe, aravuga ngo uyu ntazaharenga. Hari abibwira sasa, ntabwo ugomba kwicara ngo urambye niyo wabona naho wabona ko byatinze. Ijambo ritubwiye ko Dawidi bari bamucocoye igihe yari ataraba umwami, ariko agize amahirwe yicaye mu mwanya we, asizwe amavuta yo mu mwanya we, yahagurukiye guhindura, yahagurukiye gusenya, yahagurukiye gukuraho ibihome byose byari byarubatswe n'abanzi be. Ndagira nkubwire ngo mu mwuka bajya bubaka ibihome by'ubwirinzi. Iyo bamaze kugusahura no kukwiba, iyo bamaze kwiba umugisha wawe, kwiba amahirwe yawe, kwiba buri kimwe cyose, kwiba ukuboko kwiza, kwiba ikiganza cyiza, kwiba igikundiro, kwiba kwemerwa, kwiba urugo rwiza. Ushobora kwibwa urugo rugacuruzwa rukagurishwa, ushobora kwibwa ukuboko kwiza kukagurishwa, tuzabigarukaho. None bamaze kwibwa mu isi y'umwuka. Iyo tuvuga mu isi y'umwuka, ni hanze y'umubiri, ni hanze y'umubiri, ni hirya y'ubu buzima bwana mu isi tubona. Hari yindi si ibamwe ibintu bidasanzwe iyobora iyi ngiyi turimo. Hari isi itagaragara iyobora iyi igaragara. Hari ibiremwa bitagaragara biyobora ibiremwa bigaragara. Hari isi itaboneka iyobora iyiboneka. Noneho rero kuko ni isi itaboneka iremwa ibiremwa bitaboneka, bifite ububasha bwo gutera umuntu bikamwiba, byamara kumwiba bikubaka ibihome by'ubwirinzi kugira ngo bya bindi wibwe utazigera uhirahira kubigeraho. Ariko reka nkwibutse mu ijambo ry'Imana hari ibyanditswe rivuga ngo nubwo tugenda twambaye umubiri w'umuntu, ntabwo turwana mu buryo bw'abantu, ngo kuko n'intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ngo ahubwo imbere y'Imana zigira ububasha bwo gusenya ibihome, kandi ngo dukubita impaka zose n'ikintu cyose kishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Reka ngusomere icyo cyanditse mbere y'uko dukomeza, ariko tutaragisoma ndaza kukigarukaho nyuma. Ahangaha ku murongo wa 6, muri icyo gihe cya Dawidi amaze kwima, amaze kwicara mu mwanya we, nta kindi yakoze ngo yahagurukanye ingabo agiye Yerusalemu. Nta kindi cyari kimujyanye, yari agiye gutera abagabo bitwa b'Abayebusi
kuko ngo bari baramucocoye. Ugomba gukurikirana ibyuka mibi yagucocoye ukayinyaga amagara yawe. Ushobora kuba uri unteze amatwi, Satani yaracocoye umubiri wawe, yawugabije indwara, awuzirikisha imigozi y'indwara. Indwara ziragenda ziba indwara, zihinduka ibihome mu buzima bwawe. Ndagira nkubwire ngo uzamuye ibyiringiro byawe no kwizera kwawe, izo ndwara zagusohokamo zose zigashira. Impamvu zagusohokamo zigashira nuko indwara atari umugabane w'abizera. Indwara si umugabane w'abasenga. Indwara si umugabane w'abamenya Imana. Indwara ni umugabane w'abatizera, ni umugabane w'abatumvira, ni umugabane w'abatazi Imana. Kubera ko Imana yari yabwiye Abisirayeli mu gitabo cyo Kuva, irababwira ngo nugira umwete wo kunyumvira no kwitondera amategeko yanjye yose ngutegeka, ntabwo nzaguteza indwara n'imwe mu zo nateje Abanyegiputa, ahubwo nzaziteza abakwanga. Iryo ni isezerano Imana yahaye buri muntu wese uyubaha akitondera amategeko yayo. Irongera iravuga ngo nta muturage wo muri mwe uzataka indwara. Iyo birivuga umuturage, twebwe iyo wakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza n'umucunguzi w'ubugingo bwawe, mu isi y'umwuka uhinduka umuturage wo mu bwami bw'Imana. Nta muturage wo mu bwami bw'Imana ugomba gutaka indwara. So indwara rero izo ngizo utakishwa nazo ni Satani wakuvukije uburenganzira bwawe, arakurenganya, wararenganyijwe. Ni nk'uko umuntu yaba afite ubutaka bwiwe yarabusigiwe n'ababyeyi, hakaza umuntu akabumuhuguza, akabumunyaga, akaba adafite n'ubushobozi bwo kuba yabona iki, yabona ubushobozi bwo yabona amafaranga y'umwavoka ngo ashinge urubanza ajye kurega wa muntu bajye mu manza. Ubwo urumva ko umuntu aba arenganye. So rero izo ndwara zikuriho ni akarengane k'abadayimoni bakurenganya, ariko si umugabane wawe kugira ngo wagabanye ubuzima burwaragurika. Kurwara si umugabane wawe. So no kuko atari umugabane wawe rero, iyo Satani amaze kuzana indwara akazizana mu buzima bwawe, arazikomeza zigahinduka igihome. Niyo izi ndwara zose ubona zitavurika, izi zidakira, njye ubuntu bw'Imana bwigeze kunzaho. Imana injyana mu mwuka, inyereka ikuzimu muri inyereka muri laboratwari zikora zino ndwara zidakira, laboratwari bakoreramo amavirusi. Noneho ayo mavirusi akazamurwa mu isi ateza zino ndwara zidakira. So nuvuga rero sasa, kuko ni ari izi ndwara zidakira, iyo mvuga ngo zidakira ni indwara zidakizwa n'imiti y'abantu, ahubwo imiti y'abantu ikagabanya uburibwe. None ugasanga imibiri y'abantu yahindutse igicuruzwa, kuko uko kugira ngo uramire amagara biragusaba kugira ngo ugende ugura umuti unywe iminsi, nyuma y'icyumweru umererwe neza, wumve worohewe mu gihe gitoya, ejo bundi wongera ugura imiti nanone unywe, gutyo ugasanga ubaye ku miti, amafaranga yose abayeho agenda ku miti, umubiri wawe ucuruzwa muri ubwo buryo. Ba bandi bakoze izo virusi urumva baba barimo barindiza, kuko baba barakoze n'inganda z'iyo miti. Niho ijambo ry'Imana rigaragaza ko muri Babiloni bacuruza imibiri y'abantu n'ubugingo bw'abantu, ugasanga rero umubiri wahindutse igicuruzwa mu isi y'umwuka. So rero indwara si umugabane w'iki w'abana b'Imana. So nuvuga ngo rero sasa hari isengesho nzazana hano rigamije kurwanya indwara ryihariye, mpaka uzasengeramo mpaka Imana buri ndwara yose ikurimo ikagusohokamo mu izina rya Yesu. None sasa indwara ishobora guhinduka iki? Igihome. Ariko icyo gihome ni wowe ugomba kwambara imbaraga zo kugira ngo ugihindure. Tubonye ko Dawidi rero sasa abayebusi bari baramucocoye imbere n'inyuma, ariko bamutega umutego ngo baravuga ngo natamaraho impumyi n'ibirema
ngo ntago azabageramo kuko bibwiraga ko Dawidi atabasha kuhagera. Nuba bafashe abaturage, impumyi, ibirema n'ibiki, babarunda aho ngaho hafi aho, kuko byarakaga, byari n'ikibazo kuba wakwica umuntu nk'uwo w'ikimuga cyangwa se w'impumyi. None rero nibo bari bamuteze iki? Umutego. Bamutega umutego w'abo bantu bameze batyo, kuko bari bizi yuko bitemewe mu mategeko kwica umuntu nk'uwo w'inzirakarengane, impumyi, ikimuga, abantu batakurwanya. Bamutega uwo mutego. None ngo mu mitima yabo bibwiraga yuko atazigera bageramo. Hari imitego Satani yaguteze, yibwira yuko utazigera ugera ku cy'Imana yakuvuzeho. Ndetse n'aka kanya tuvugana nawe hari ibyo ubona ukabona ni nkaho bitagishoboka bitewe n'igihe bimaze. Ndayankubwire ngo nta kidashoboka. Ijambo rivuga yuko byose bishobokera uwizera. Kandi vanaho imipaka yitwa imyaka. Imyaka ni imibare. Nta mwaka Imana itagutabariramo, nta gihe Imana itakurengera, nta gihe Imana itahinduriramo ubuzima bwawe, nta minsi Imana itahinduriramo imibereho yawe. Reka nkubwire, hari ikibazo kimara imyaka myinshi ku buzima bw'umuntu. Ubuzima bw'umuntu no umutima w'umuntu ukacyakira, ntubu ugifite ibyiringiro ko icyo kibazo gishobora gucika. Zamura kwizera kwawe n'ibyiringiro byawe. Ambara imbaraga z'umutima. Ntibivuze kuba waratsinzwe inshuro nyinshi, ntibivuze kuba warananiwe inshuro nyinshi ko ibintu byarangiye. Dawidi bari baramucocoye ataricara mu mwanya we, ariko nabo bari baramucocoye. Wumvise ukuntu bamuteze ibimuga n'impumyi. Ubwo ni abantu bafite nyine ubumuga bwo kutabona, ni abantu bafite ubumuga wenda bwo kutagenda cyangwa se kutumva. Abo nibo bari bamuteze. None rusasa ngo mu mitima yabo bibwiraga yuko atazigera abasha kugera mu Bayebusi. Naho mu mwuka hari abantu bazi ko bakuroze byarangiye, babizi neza bavuze ngo twaramurangije ntazashaka, twaramurangije ntazabyara. Bakaba bazi neza ko byarangiye. Hari abazi yuko udashobora gutera imbere, bibwira ko bakurangije. Hari abazi yuko ingendo Imana yaguteguriye ugomba gukorera mu isi, izo ngendo zitakibayeho. Ndavugana n'umuntu ufite amasezerano atandukanye, wavuganye n'Imana bikaba bimaze imyaka myinshi. Satani none arimo arakwereka ngo akaza akakuganiriza akakwereka yuko yabirangije ibyo ngibyo, ndetse n'Imana atari yavuganye nawe. Umva, ni Imana yavuganye nawe. Ambara imbaraga zo kwizera, ambara imbaraga z'umutima, ukurikirane abagucocoye mu isi y'umwuka, hanyuma usenye ibihome byose. Umwanzi yubatse imbere y'ibisubizo byawe, yubatse imbere y'amasezerano yawe kugira ngo utayinjiramo. Dawidi yagize umutima wo gusatira kujya gufata runo rurembo rwe, kuko ijambo ryavuze ngo nyuma yabyo ngo ariko Dawidi ahindura igihome gikomeye cya Siyoni, haba ururembo rwe rwa Dawidi rwe bwite. Ibyo ugomba kubihindura bikaba ibyawe bwite mu izina rya Yesu Kristo. Business igomba kuba iyawe bwite, urugo rugomba kuba urwawe bwite, mariage igomba kuba iyawe bwite. Ni ibintu Imana yashyize hano ku isi, ducamo hano mu isi gutyo nyuma y'igihe runaka cyagenwe tukava mu isi, ariko twabigezeho. Hari ibyo Imana rero yashyize imbere yawe, ni ibyawe bwite. Urwo rugo ni urwawe bwite, iyo business ni yawe bwite, ako kazi ni akawe bwite, iterambere ni iryawe bwite. Ahubwo ntukajyanwe n'ibyo mu mubiri gusa, ujye wibuka ko mu mwuka naho ari ngombwa ko hubakika, hatera imbere. Imana ikeneye iterambere ryawe ryo muri wowe mw'imbere. Iryo muri wowe mw'imbere riragupushinga, ribashe kugufasha no kujya imbere ho mu mubiri. Nje rero kugira ngo nge nawe dufate umwanya wo gusenga no guhamagara Imana. Ndatekereza neza yuko unyumvise. Ibihome byose biri imbere yawe bigomba gusenywa mu izina rya Yesu Kristo. Ambara imbaraga zo kwizera, isubizemo ibyiringiro, vanaho gutentebuka, vanaho amaganya,
nta munyamaganya winjira mu masezerano. Vanaho umwuka wo kwitotomba, nta muntu witotomba winjira mu isezerano. Vanaho gucika intege, vanaho gucogora. Ibyo bintu byo gucogora bishyire ku ruhande, si ibyawe. Gucika intege si ibyawe. Amarira sa yawe, agahinda sa kawe. Ahubwo wowe uri kwambara imbaraga y'ubutware, uri kwambara imbaraga y'umutima. Vana ubwoba aho ngaho bushyire ku ruhande, kuko ijambo rivuga yuko tutahawe umwuka w'ubwoba, ahubwo umwuka twahawe n'uw'imbaraga. Sema amen. So rero reka dusome cya cyanditse hamwe twinjire mu mwanya wo gusenga. Navuga ngo vanaho umwuka w'intege nke, wambara imbaraga z'umutima, umere nka Dawidi. Dawidi aho bari barabibwiraga ko atazagera, aho niho yaharaniye kugera. Ahubwo aho abantu bavuze ko utazagera, aho ubona Satani yavuze yuko utazamenera, ahubwo haranira kuhamenera mu izina rya Yesu. Aho bari hufokasinga, wita ku ruhande ngo ubebere. Aho bavuze ko utazamenera, ugomba kuhamenera. Aho bavuze ko uzicwa n'iyo ndwara, ugomba kuvuga ngo ntabwo izanyica. Aho bavuze yuko utazagira icyo ugera, ugomba kukigeraho mu izina rya Yesu Kristo. Dufite umwami Yesu Kristo ufite imbaraga ziruta izindi mbaraga z'amazina yose. Dufite ubutware buri hejuru y'ubundi butware bwose. Reka rero dusoreze muri iki cyanditswe n'abasezeranyije, hanyuma twinjire mu mwuka mwiza wo gusenga. Tukibona mu Bakorinto ba kabiri igice cya 10. Abakorinto ba kabiri igice cya 10. Handitswe ngo murongo wa 3 ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, niturwana mu buryo bw'abantu. Urumva ninde uhangaho uri muravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu? Ruvuga ngo hari uwundi muntu ugendana umubiri. Iki cyanditso kirakwereka ko urimo abantu babiri. Hari wowe ugenda ku isi, ariko ukagenda ufite umubiri w'umuntu. Wabyumvise neza? None rero sasa, nubwo nge nawe tugenda dufite umubiri w'umuntu, ubwo tuvuga nge nawe, nge ndi umwuka, nawe uri umwuka. Nge ndi umwuka w'ubugingo, nawe uri umwuka w'ubugingo. Ari kugenda mu isi, kugira ngo ube hano mu isi bigusaba kuba ufite umubiri w'umuntu. Ntabwo bigusaba kuba ufite umubiri w'inyamaswa cyangwa w'igiti cyangwa se w'ururabo cyangwa se w'inyoni. Oya, nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, wowe umwuka w'ubugingo, ugenda hehe? Ku isi. Kuri iyi si kugira ngo ugende bigusaba iki? Umubiri w'umuntu. None birava ngo ntabwo turwana mu buryo bw'abantu. Turwana gute rero niba tutarwana mu buryo bw'abantu? Niturwana mu buryo bw'abantu, turwana gute? Impamvu ngo tutarwana mu buryo bw'abantu, ijambo rikavuga ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari z'abantu. Za ntwaro z'intambara yacu si iz'abantu. Ntabwo ari imbunda, ntabwo ari ibombe, ntabwo ari amasasu, ntabwo ari icyuma cyangwa se inkota, ntabwo ari amacumu, ntabwo ari imiheto. Ntabwo. Ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Hari intwaro tugira mu mwuka zibasha gusenya bya bihome Satani yubatse. Zari ibihome karande ishobora kubaka y'umuryango. Ugasanga karande yubatse igihome, iravuga ngo muri muryango ni ugupfa batarengeje imyaka 50. Uzarenze imyaka 50 azabigenderamo. Hari igihome kandi barubatse ngo nta ugomba kubaka urugo ngo rube rwiza. Ugasanga urugo rwose ni urugo rubi, nta uzakizwa ngo ahinduke akizwe neza. Bazaba abanyedini, ugasanga nta gakiza muri uwo muryango. Nta muntu ukijijwe nyagukizwa neza. Icyo kiba ari cyakarane. Ibyo bihome rero, izi ntwaro tuvuze hano zo mu mwuka, hano Bibiliya irimo iratubwira tugenda nazo, ni intwaro zibasha gusenya ibyo ngibyo tuvuze. Muroza ashobora kuvuga ngo uyu ntazava, uyu nzamuhinamiranya, muzingazinge, mupararize, ingingo ze zose zononekare. Umuroza akakwitendeka, akaba yakugenza gutyo. None rero sasa, izi ntwaro zo mu mwuka zibasha gukuraho ibyo ngibyo, zibasha gukubita ibyo.
izi ntwaro tuvuze zibasha gusenya buri burozi bw'ubwoko bwose, zibasha gusenya ibijaganyiro bikujagajaga mu mubiri, nawe uba wumva bikugendagenda mu mubiri. Uwo ni umuntu wararozwe ibijaganyiro, kumva ibintu bikujagata mu mubiri. Hari umuntu uba wararozwe ibiheko, ukumva hari ibintu bigenda mu mugongo wawe, warahekeshejwe ibintu. Ndabikubitisha amaraso Yesu Kristo, bikurekure bive muri ibyo bitugu byawe. Ngo ugiye mu bapfumu kwivuza amarozi, bakagugaza ngo barimo barakurumika bakaguca indasabo. Umuritswe kwa Satani, wowe uhawe uburinzi bwa Satani. Ntabwo umupfumu akuvuye, ahubwo agurishije ubugingo bwawe kwa Satani, ubaye umwana wo kurimbuka. Umupfumu ni umukozi wa Satani. Nujya kumwivurizaho amarozi ujye umenya ngo ngiye gushaka ubuvuzi kwa Satani n'ubundi. Ntabwo rero ubasha kugirirwa neza n'Imana wowe. Ibyo bintu by'amarozi byose bisenywa n'imbaraga z'amasengesho, kandi amasengesho akabikura mu mubiri w'umuntu akabohoka. Ngo ijambo rikavuga ngo iki rero? Rituma riratwereka ko hari intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana ngo zigira imbaraga zo gusenya iki? Ibihome zikabikubita hasi. Bya bihome twavuze bikubitwa hasi n'intwaro z'Imana, bikubitwa hasi n'intwaro dufite muri twebwe. Hari intwaro zo mu mwuka utabonesha amaso y'umubiri, tugendana nazo muri twe, ariko zigira ubushobozi bwo gukora ibintu bikomeye mu isi y'umwuka. Ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari ngo ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose. Urumva, dukubita hasi impaka. Hari impaka ugishwa n'abakwanga, ugishwa n'abatakwemera. Hari abantu buriya batakwemera mu buzima, niyo wateka ibuye rigashya bakaba batakwemera. Hari n'abandi mu isi y'umwuka bavuga bati uko azasenga kose, uko azakora kose ntazava hano. Hari n'abandi bavuga ngo uko azakora kose ntazatera imbere, uko azagira ngo ntazubaka urugo, uko azakora kose ntabwo azahera hariya. Hari abantu bakugishije impaka bakora ibyo ngibyo, urafukasinga ukarwana ugira ngo wajya kubona ngo utere intambwe uve ku rwego rumwe ujye ku rundi, ugasanga n'ubundi usubiye hasi. Kuko mu isi y'umwuka hari ukugisha impaka. Ariko ijambo hano ririmo riratubwira ngo dukubita impaka zose, dukubita hasi impaka n'ikintu cyose. Wumvise ngo n'ikintu cyose. Iyo biravuga ngo ikintu cyose, ubwo ni umuzimu, ni igini, ni shitani, ni umurozi, ni abakonikoni, ni indwara, ni ibibazo. Bya bibazo byose n'ikintu cyose, na bya bibazo byose ubona mu buzima bwawe, ngo bikubita hasi. N'ikintu cyose cyishyiriye kurwanya kumenya Imana, ibyishyiriye hejuru kugira ngo utamenya Imana, utabona imbaraga z'Imana, utabona gukora kw'Imana, utabona ibyo Imana yakuvuzeho. Ibyo byishyiriye hejuru kurwanya kubona Imana kwawe, kubona ibitangaza by'Imana, imbaraga z'Imana. Ibyo bigomba gukubitwa hasi muri aya masengesho. Bikubitwe hasi kano kanya. Ibiri hejuru ubuzima bwawe birwanya kubona Imana kwawe, birwanya kubona ibitangaza by'Imana kwawe. Imbaraga z'Imana zibikubite hasi mu izina rya Yesu Kristo. Ngo dukomeje hepfo dusoza no murongo, ngo dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorore Kristo. Urumva, dufata mpiri imigambi icurirwa ikuzimu, imigambi icurirwa mu bitekerezo by'abarozi, imigambi icurirwa mu batwanga. Dufata mpiri ibitekerezo byose biri mu mitima y'abatwanga, dufata mpiri ibitekerezo biri mu mitima y'abaturwanya, byose tugakubita hasi. Petese kiriya horiya, abo nibo turi bo, twahawe ubutware kwa Yesu. Dufite ubutware, dufite ubushobozi, iyo twizeye amagambo ye uko yayatubwiye. Kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi bw'indengakamere bwo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dufite ubushobozi bw'indengakamere bwo gusenya ibihome byose Satani yashyize ku buzima bwacu.
ambara imbaraga zamura ibyiringiro. Umurongo wa 6 nuravuga ngo kandi twiteguye guhora kutumvira kose ubwo kumvira kwanyu kuzasohora. Nuvuga ngo wageze ku rwego rwo kumvira Imana bihagije 100%, ukaba wumvira Imana 100%, wagira mu mavuta, wagira ubushobozi bwo kwihorera uramutse wumvira Imana, kwihorera. So tugiye gusenga Imana rero tugiye gusenga ni Imana yaduhaye umugisha muri Yesu Kristo. Ntiwayitandukanya na Yesu. Yesu niwe Imana. Nituvuga Imana tukavuga na Yesu, ujye wumva ko ari kimwe. Rero dufite Imana Data twese yaduhaye umugisha wayo muri Kristo Yesu. Tugiye gusengera muri iryo zina, kuko ijambo rivuga ko nta rindi zina ryahawe abantu bagomba kuboneramo agakiza. Abari munsi y'ijuru, twese abari munsi y'ijuru. Byakozwe n'intumwa igice cya 4 n'umurongo wa 12 aho ngaho. Kuko nta rindi zina ryahawe abantu bagomba, kuko nta rindi zina ryahawe abantu munsi y'ijuru bagomba kuboneramo agakiza. Iri zina rya Yesu Kristo turiboneramo agakiza, rigakubita imyuka abakurambere n'imizimu yose yari kuboshye ikacika ikakuvaho. Rikubita abarozi bose, amazina y'abarozi yose akuziritse akakurekura. Rikubita amazina y'imizimu, amagini, ibyo biremwa by'umwuka biva mu isi y'umwuka, iyo ngiyo bikaza bigateza ibibazo. Izina rya Yesu Kristo bikubita bikagenda. Zamura kwizera kwawe, hanyuma sengane nawe. Vuga uti mu izina rya Yesu Kristo wo nizera, aka kanya ciye bugufi imbere y'Imana isumba byose yanzanye mu isi. Mbanje gusaba imbabazi z'ibyaha byanjye n'ibicumuro byanjye, kuko Uwiteka ijambo rivuga yuko nimvuga ko nta cyaha mfite mba nkwise umunyabinyoma. Aka kanya Uwiteka kubw'imbabazi zawe nkuraho urubanza rw'ibyaha n'ibicumuro bindiho. Amaraso ya Yesu Kristo yamenetse ku musaraba yuhagire umutima wanjye n'ubwenge bwanjye, uboneze njyewe w'umwuka, njyewe w'ubugingo, unyuhagire ndabo umweru de. Uwiteka umva gusenga kwanjye, umva gutakamba kwanjye. Nkuraho gukiranirwa no gucumura kose. Ibyaha byose nkora biciye mu magambo mbisabiye imbabazi. Eza akanwa kanjye, eza umutima wanjye Uwiteka, eza ubwenge bwanjye Uwiteka. Amaraso ya Yesu Kristo yuhagire njye wese, urubanza rw'ibyaha n'ibicumuro binshireho mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana ihoraho. Urakoze Uwiteka, nakiriye imbabazi zawe mu mutima wanjye no mu bugingo bwanjye. Nuhabwa amashimwe kumbabariye. Ndi mu mwuka, nakiriye imbabazi zawe. Aka kanya numvise ijambo ryawe Uwiteka, nisobanukiwe yuko muri wowe wampaye ubutware muri Yesu Kristo bwo gusenya ibihome byose. Mfashe intwaro z'umwuka, ninjiye mu mwuka, ndasenya buri gihome cyose umwanzi yashyize ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka. Umuriro wawe numanuke utwike, numanuke ukongore buri mizimu, buri magi, buri kiremwa cyose cy'umwijima cyantezaga ibibazo mu izina rya Yesu Kristo. Icyubatse igihome cy'ubukene, gihome cy'inzara, gihome cy'icyanyiro, kwangwa gutabwa kwa jina la Yesu Kristo. Iki kiremwa gikubitwe n'amaraso Yesu Kristo, gisenywe n'izina rya Yesu Kristo ryuzuye ubuzima mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Ngaho tangira senga, injiramo ndani, tangira usenye icyo gihome kiri imbere yawe. Niba ari igihome cy'ubusiribateri umaze imyaka 35 nturashaka, senya ubwo busiribateri mu izina rya Yesu. Icyo ni igihome Satani yubatse, igihome cy'ubusiribateri kirakomera kuri buzima bwawe. Senya icyo gihome mu izina rya Yesu cy'ubusiribateri. Niba ari indwara, diabete, cancer, sida n'ibindi byose, tangira usenye. Izo ni indwara zimeze n'ibihome mu mwuka Satani yaje ashyira mu maraso ya no mu mubiri wawe. Bisenye, senya muri ayo maraso ya virusi itera sida. Yihanagure, fata amaraso Yesu
Yesu Kristo. Tangira uhanagure icyo gihome cyitwa virusi itera sida, yihanagure mu maraso yawe. Ishobora kuba ari kansa, tangira uhanagure kansa mu maraso yawe, yihanaguza amaraso Yesu Kristo. Ishobora kuba ari kanseri, yihanaguza amaraso Yesu Kristo. Nta ndwara n'imwe data adakiza. Ishobora kuba ari imivuduko, iyo mivuduko yihanaguza amaraso Yesu Kristo. Iyo mivuduko ni igihome Satani yashyize mu buzima bwawe, hanagura mu izina rya Yesu. Futa koresha amaraso Yesu Kristo. Shobora kuba ari inyatsi, yikubitisha amaraso Yesu Kristo, yikubitisha izina rya Yesu Kristo. Ngaho senga, ibohore, twika iyo myuka mibi, irukana, menagura, senya, kubita hasi izo, ukavuga uti mu izina rya Yesu, buri mwuka wose ungisha impaka ku iterambere ryanjye ndakubitisha no mwuka izina rya Yesu Kristo. Mpagararanye n'izina rya Yesu Kristo, ndasenya imyuka y'ikuzimu yose yanyatakaga, iyaturukaga iburyo, iyaturukaga ibumoso, yubatse ibihome imbere, ikubaka iburyo, ikubaka ibumoso, ikubaka inyuma, zo petese kiriya horiya, ndasenya buri mwuka wose wanyitambikaga imbere mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Ndasenya buri gihome cyose cy'ubukene kuzimu bashyize imbere yanjye, kubitwa hasi kwa jina la Yesu watsinze urupfu n'ikuzimu. Aho bavuze ko ntazagera, ndahagera uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Aho bavuze ko ntazarenga, ndaharenze uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Aho bavuze ko ntazagera, ndahageze uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Icyo bavuze ko ntazabona, ndakibona uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo watsinze urupfu n'ikuzimu. Icyo umurongo banshyiriyeho ndawurenze mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka, kandi ngeze ku masezerano, ngeze ku atura wowe uri kunyumva, atura ko ubaye umuntu ukomeye, atura ko ukize, atura ko uteye imbere, atura ko ikintu cyose cya kindi cyari cyarananiranye gikunze mu izina rya Yesu. Hanurira icyo kintu wabonaga cyari cyarananiranye mu buzima bwawe, wature ngo kirakunze, kirabaye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo abantu babona ko utazajyaho, atura ko bigezeho mu buryo bwo gusenga mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo bavuze ko ntagomba kugeraho, mbigezeho mu izina rya Yesu Kristo, mbigezeho mu izina rya Yesu Kristo. N'abari barashyizeho iyo deadline, n'abari baramaze kubaka ibyo bihome, ninawapiga kwa damu ya mwana kondoo, ninawapiga kwa damu ya mwana kondoo katika ulimwengu wa roho. Kila yeyote aliyekusudia kushindana na mimi katika jina la Yesu, akitumia uchawi, akitumia uganga, na mupasua rohoni na mwilini kwa damu ya Yesu, na mupasua rohoni, mwilini na mwilini kwa damu ya Yesu. Yote wa kushindana na mimi, pigwa kwa damu ya mwana kondoo. Anguka, anguka, anguka kwa damu ya mwana kondoo. Tese kiria holia, ninaingia, nafanikiwa, nabarikiwa, natajirika, ninainuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna wa kunizuia kuendelea mbele, hakuna wa kunizuia kufanikiwa, hakuna wa kunizuia kubarikiwa, hajazaliwa na hatazaliwa. Hakuna wa kunizuia kufikia malengo yangu kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna wa kunizuia kufikia kusudi la Mungu, hajazaliwa na hatazaliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Aturango ntawukumbuza kubona umugisha w'Imana uhari, uzabaho, ntaravuka, ntazanavuka mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Imana amahoro iguhe umugisha, kandi Imana ikugirire neza. Guma mu bihe byo gusenga, uhagararane kwizera, uhagararane gukiranuka, uhagararane ibyiringiro. Uraza kubona Imana mu buzima bwawe ikura ibidashoboka mu bishoboka. Shalom, shalom. Mugire ibihe byiza. Bwari ubwa mbere watumvaga, ntugende udakoze sabone cyangwa se subscribe. Mugire amahoro.